Wumva ufite ubwenge ariko ugatsindwa? Wenda si wowe, ahubwo ni uburyo wigamo. Muraho neza nshuti zanjye, uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu birindwi by'ingenzi byagufasha kwiga neza kandi ugatsinda. Shaka igihe ubwonko bwawe buba bwumva neza, nko mu gitondo cyangwa nyuma y'ikiruhuko, igihe ubwonko bwawe buba bumeze neza. Icya kabiri, aho wigira ni ingenzi. Tandukanya aho wigira n'aho kuruhukira, wirinde urusaku n'ibikurangaza. Icya gatatu, gira amasaha y'umwihariko. Iga iminota 25, uruhuke 5. Ibi ni byo bita Pomodoro, bituma uhorana imbaraga. Icya kane, jya wandika. Gusoma gusa ntibihagije, jya wandika ibyo wize, ibyo ubwonko bubika vuba. Uburyo bwa gatanu, gusobanurira undi ibyo wize. Wigeze wivugisha? Niba warigeze wivugisha cyangwa usobanurira undi muntu, ubwo ubwonko bubibika vuba. Icya gatandatu, gira gahunda. Shyiraho igihe runaka cyo kwiga buri munsi, ubwonko bwawe buzabimenyera. Icya karindwi, iga nk'uwubakira ejo heza. Niba wifuza gutsinda, wige nk'umuntu ufite intego y'ejo. Urashaka gutsinda? Tangira ushyire izi nama mu bikorwa none, ntibibe mu magambo ahubwo bishyire no mu buzima, bizaguhindurira ubuzima bwawe. Niba wifuza kumva n'ibindi bifasha umunyeshuri, unsubize muri commentaire, kandi ntiwibagirwe gukanda like na subscribe.